Chita Magic. Ariko nimbuzi kusenga ari imana ikavugira wavuze ngo mu izina rya Yesu ukavuga uti mpamagaye imana ngo nigukure muri iki kibazo mpamagaye imana ngo nimubane ihindura ibintu uramenye ituro si ryawe ma have have iryo turo si ryawe kuko wahamagaye imana ngwize niyo yabikoze rero nibagende bajye kuyihamaturo mu rusengero abantu mwakijije mu mazina yanyu muzagende babature ibitangaza mwakoze mu mazina yanyu muzagende rwose babaha amaturo hazagere n'uwitambika ariko nukora igitangaza mu izina rya Yesu bagutura nkande ibi bintu Scovia yavuze nge nahoze mbitekereza nukuri narabitekereje mu mutima wanjye ndavuga nti ariko se ntago abagore bose ari nka Siya nta nubwo abagore bose ari nka mama Charlene nakugendera pastor yego urabona ishuro zose bamukozeho inkuru bamuvuga nashyira ukuri ahagaragara ku buryo ngo umugabo naza dusobanurira ukuntu yambaraga amabubu buriya n'umugabo wari warariye amafaranga y'ikuzimu nabanguka ashyira ukuri hanze kw'ibyo umugabo we yakoze umva nishinyago n'agashinyaguro Asiya araceceka ntago abantu bose ari Asiya ntago abantu bose ari mama Charlene nta nubwo abantu bose ari ba Mutesi ikintu ngewe hano inama nagira nayigira abantu bashinzwe b'inzego z'umutekano kuko ibi bintu bazabikorera abantu bataragera igorogota twe twageze igorogota ni imyuka nge mbona hari imyuka ibi barimo buriyo bari kunkoraho inkuru mitamvuge ni satani noneho yavuye kuzimo nta kibohowe yazanye n'amambari nkabifata muri urwo rwego hari abandi batazabifata gutyo rimwe ku buryo muzajya mwumva mukumva ngo umuntu ufite cano bamusanze mwigunira mu rufunzo mwuje kumva mwumve ngo runaka yahaye uburozi runaka ngo azamwice biturutse he biturutse kuri izi nkota umuntu arafata Siya agake akagenda agake bugutwe yamuryamishije amaze kumuhondagura yamuhondaguye umugabo wawe yarasambanye yasize abana ku musozi yarafite abagore banga yamuhondaguye none yabona kumuhonda bitarangiye akajya guca aba bantu bose ubona hano nukuri ntibagira amatorero ni babandi kwace nara Yesu ntago y'imyandi ba muri ADPR hari no mpamvu itorero ryanyu rikunda gutukwa reka nkubwire aba bantu bose ubona muri ADPR barabirukanye barabaciye nge kukubwira ikintu gikomeye sibyo guri kibanza Kabeza munsi isoko na Rubirizi miliyoni 19 kugera kuri 38 Bugesera miliyoni 2,800 Nyamata utombora ikindi ishyura mu byiciro na miliyoni 6 tumaranyundo bigereho na Marshal Rio Estate Chita Magic. Tuje kandi ngo hikaze wowe udukurikira wowe ubana natwe umunsi ku munsi komeza ugirie ibihe byiza wowe udukurikira ku isi hose. Turahikaze abantu mudukurikiye muri mu Rwanda n'abadukurikiye bari hanze y'u Rwanda. Nizere ko muguwe neza mbona abanyarwanda baba mu bihugu by'Abarabu ababa hano mu Rwanda, muri Afrika, yo za Australia na Asia, ababa muri Amerika n'ahandi. Bakunda ibyo dukora niyo hejuru za Burayi muri abagaciro gakomeye cyane kuri twebwe by'umwihariko tuzirikana n'abandi bantu badukunda ariko batari abanyarwanda bavuka hano muri East Africa abanyamurenge abanyamasisi abarundi muri abantu bakomeye cyane kuri twebwe kandi turabashimira bahikaze mu kiganiro kindi kubwira ngo turagarutse ni Chita Magic nizere ko muri kwireba mumerewe neza kuko umumama nawe nasuye nawe amerewe neza imbere n'inyuma kandi nabihamya yitwa mama Charlene Charlene n'umwana we w'imfura ikaze mu kiganiro murakoze cyane nanze kuvuga ya mazina yawe yose hari icyo twaye hari ukuntu ajya akoreshwa kugira ngo umuntu ugiye kuyavuga ahamye neza kwa kuzi yego ngo mu Emerita Meta mutesha agatangira ko ngo muri Islam yitwa Gahusna uwo muntu ntago abashaka kuvuga inkuru gusa sha no kwereka ati ngenda kuzi ati Emerita mukesha imana ati witwa Gahusna w'umusilamu aha niwe tugiye kuganira no mu mama
umuvugabutumwa kandi impamvu tumuganiriza nuko benshi baramukunda usibye kuba bamukunda n'umumama ugira ibitekerezo bizima bijyanye n'umurongo abarizwamo wivugabutumwa ndetse n'imitekerereze kuri societe ariyo mpamvu ntacyo bitwaye kumwakira akaganiriza abantu ku ngingo zivuga ku muryango ku ngingo zivuga ku buzima tubamo bwa buri munsi akabihuza na Bibiliya cyangwa se ijambo ry'Imana muri rusange kuko we ari byabamo cyane ni nabyo bitambuka kuri YouTube channel yitwa Mama Charlene Official sangaho video bayakoze zitandukanye zirimo ibyo guteka zirimo ibiganiro atanga ibitekerezo gusa muri iminsi muri kubona ibyo guteka no muri video ziheruka hari naho yatweretse ibintu ya muri frigo ye no ku muntu yayitegura akantu banje niko kabe yeye bari kwisomera title serije nabonye ngo dore jingo wanywa ngo mama she ngo ngwamo ukagira ngo amatayi igiye miss pamela cyo muri kwandikira title kabisa ni igitangaza mama sharire ikaze mu kigano mu buryo burambuye murakoze cyane natwe turabishimiye kuko bisanzwe rero twakwakire nk'umuvugabutumwa bitewe nuko ibituganira burya kenshi byiganzamo amaranga mutima kuko turi abantu turatekereza turahumeka ariko burya umuntu yiragije umwami yizera kandi yemera akiragiza Imana mbere y'ibyo agiye gukora uko byagenda kose ayoborwa na mwuka wera niko bero kore mu byita yego kandi burya kuyoborwa na mwuka bitandukanye no kwiyobora wowe ubwawe reka dutangire nisengesho turagushimye mwami Imana yacu tugushimiye kugira neza kwawe kwaduhaye inyongezo y'uyu munsi kugira ngo hagire ibitungana byinshi kuri twe no kubandi aha hantu tuhari mu izina ryawe kandi tuhari nk'abambasaderi bawe kugira ngo tuvuge ibyubaka kandi tubwire abantu iby'umucyo tubabwire kuri umunyembaraga tubabwire ibyo wangana ibyo ukunda mwami ndakwinginze ngo udufashe twese mu mpande zacu zose kugira ngo bigende neza hanyuma ndasengera n'abadukurikiranye kugira ngo baguke kandi bunguke mu izina rya Yesu amen amen arakoze cyane biba ari ingenzi kenshi ngiye iyo nyoboye ibiganiro cyangwa se nyoboye ubukwe bijyanye n'imyemerere y'abantu hari ukuntu bifasha kurushaho abatizera cyangwa batemera Imana hari igihe wenda ibyo mukora bikunda cyangwa bikagenda neza ariko nubasha kumpa impamvu ugihumeka bigenda neza ugatera intambwe ukabona ibikubayeho harimo ibyo utateganyaga ukanyereka ituro watanze yego nzamenya ko wenda ariyo mpamvu ngiye ntabigeraho sibyo ariko tuzi neza ko Imana yaturemye ariyo ibiza impamvu ibyiza bitugeraho ubuzima bugahinda ku munaka ava mu byarimo bimwe bitari byiza akagera mu byiza cyangwa senda akaba mu byiza ejo akajya mu bibi hari giye bikubaho ngo bitwigishe pastor Mutesi n'uje uvuga ngo hari gihe Imana igushyira mu bibazo cyangwa mu kigeragezo bikaba nkaho uri kibaho kugira ngo tabro kugira ngo yigishe benshi kuri mama Charlene official hari iki rero muri iyi minsi kuri mama Charlene official urebye ibintu wenda ariko bimazeho iminsi hari ikiganiro gishyashya ndimo nakoze na Pastor Ntambabazi turi kwigisha ku gitabo cya Danieli kuko uriya ni umusaza wa kera wakijijwe kera abafite ibintu byishazi ubwo rero naritegereje mbona igitabo cya Danieli ni ubuhanuzi burimwo uvuga ku byo mu minsi y'imperuka ndebye sanga mu nsengero ari abavuga butumwa batumirwa ari n'abanyira amasengero ahantu na hamwe bajya bigisha igitabo cya Danieli n'ikibyahishuwe kandi noneho ibi bihe turimo ibyahishuwe bimwe mu byahishuwe nibyo noneho duhagazemo ni ngira ishyaka rero ryo kuzajya ntumira abandi bantu kugira ngo baze bereka abantu ko iminsi turi kwiratana ngo turayifite nta ihari kuko hari ibihe turimo twese tukumirwa umuntu yafata umwana w'akamwica cyangwa wabona ibintu biri gukorwa n'abitwa abakozi b'Imana ukumva ni ibintu birenze kandi muri Bibiliya yabigeze gute birimo hazabaho ibihe birushye muri make rero ndikwigisha icyo gitabo cya Danieli
kugira ngo anamenye ko ibyaha ibyahanuwe birimo birasohora. Ikindi ni ndi kwibandaho ku buzima dusanzwe tuzi. Ubuzima busanzwe. Abantu bazi ko muri Bibiliya iyo umuntu atafashe Bibiliya gutya ngo ayicigatire nta bindi bintu yakigisha. Abantu kandi bazi ko ngo kwitwa umukozi w'Imana ruko nza ngo ndi evangelist ndi pastor ndi umuhanuzi. Naba ntabiguhamagaye tukabipfa. Noneho rero nta hoya ntari amakuru badafite. Ntibazi ko umuganga ukorera kwa muganga akabikora neza uko akwiye kubikora. Uko yabyigishijwe. Akabikora neza akakira umuganga umurwayi mu rukundo akamwitaho kandi batavukana akabikora neza. Ntibazi ko nawe abakoreye iki abakoreye Imana. Bishatse kuvuga ngo ibyiza byose byitirirwa Imana, ibibi byose bikitirirwa Satani. Hanyuma nkaba ndi kwigisha n'ibintu byo mu buzima busanzwe. Yego. Kuba nabwira nk'umuntu nk'ubu twifitiye abantu baba mama babakire afite ikintu bita umufungo. Ariko adashobora no kumenya ahantu ashobora kugura ivaze yategura mu rurabo. Nk'ubu naza hano nkakubwira inti ivaze nayiguriye aha. Reba utu turabo ukuntu ari twiza. Nkakwereka ukuntu ntegura iwanjye. Nuko avuga ati ariko de reka nanjye ninjya mu mujyi nzayigure nkigisha abantu n'utundi tuntu muri firigo. Ntabwo abantu bose nzi abantu bamamagaye ejo bundi kambwira ati mama Sharire Imana iguhe umugisha. Ati nari ntunze firigo nkaho ari iy'umurimbo. Utwo tubuwate nabonye turi hasi watuguze he? Kandi nanjye koko natuguze utubuwate dusanzwe twarananiye. Ngiye muri Tedemiri ndatubona n'utubuwate dukomera tutajya tunapfa kandi woza tugake. Mbabarira undangire ntahubwo nushaka kuzaze nkujyaneyo. Muri make wowe usangiza abantu ibyo uzi kandi bidukenera bya buri munsi. Kabera byo guteka n'utuntu umuntu ateranya tugahita dukora ikintu cyiza kandi mu gihe gitoya. Nka ziriya ji kuriya uvanga imbuto ukavuga n'icyo bishobora gufasha umuntu. Ni ibintu biba kuri interineti ariko abantu ntibabisoma. Ariko wa muntu ugukunda ahita abona ko ari ubumenyi akungukaho. Mbese imbuga nkoranyambaga dukwiriye kuzibaho turabo umumaro kuri sosiyete. Nubwo wenda muri iki gihe bitari ijana ku ijana. Harimo n'abataraba umumaro kandi benshi. Hari n'ibindi byinshi. Kandi babikora no mu Kinyarwanda. Nta cyatuma rero tutagushyigikira. Baze kureba link tuza gushyira hasi bakandeho bajye kureba mama Charlene. Dutangirire ku cyuvuze mu byo muganireho muri iyi minsi. Mama Charlene atekereza iki ku buhanuzi? Ubuhanuzi? Numara kuvuga icyo ubutekerezaho unavuge kubwo tubona muri iyi minsi burimo nubwo kuri YouTube. Reka nkubwire ibintu abantu bazanye hano. Hari ibintu bazanye hano bidakwiriye abaha. Sibyo? Sinzi ukuntu ndi bubisobanure. Ubuhanuzi turi kubona hano buriya ntabwo ari bwo. Nta nubwo bari abantu Imana yabatumye. Njye kukubwira ikintu gikomeye. Sibyo? Nimba Leta y'u Rwanda yarafasha abantu bize amashuri make ikabaha uburyo bwo gusubira kwiga n'abayacikije kugira ngo abantu bagire ubwenge bujyanye n'ikinyejana ni ndavuga cyangwa vizio turimo cyangwa icyerekezo yego ikemere umuntu akajya kwiga ari umukecuru nutajyayo ntaho uzabona akazi. Noneho Leta ikanasohora uburyo bw'inyunganizi bwo kugira ngo ubwenge bw'abo bantu bwaguke bugasubira kwiga. Ni ikikwereka ko Leta idakeneye injiji zizakora bitewe n'icyerekezo cyayo. Hanyuma ikintu abantu bibeshya hano Imana iyiguhamagaye naho waba utazi kwiyandika izina. Njyewe amashuri nize nkizagantuje nayo nize mbere ya Jenoside. Nayo nize kandi ndumva mbere ya Jenoside nari narigaga mu wa gatatu cyangwa mu wa kane sinari nzi ko nzabivuga nari kubikurikirana neza. Nyuma ya Jenoside nshaka ko narize umwaka umwe wenyine nkahita mbivamo. Ariko Imana imamuze kumpamagara. Yari izi ko nzahagarara mu biterane birimo abanyabwenge, birimo abantu batandukanye. Ikintu cya mbere yakoresheje ijya kuntuma. Imana yijya kugukoresha icya mbere ibanza kuguha ni ubwenge. Urumva ubwenge? Mu bwenge Imana yaguhaye
hakaza ibintu ugomba kubwira abantu sibyo muri bya bintu biza by'impano Imana yaguhaye ukavuga uti ibi bintu bije nibyo mu rusengero nta kamera iriho nta kamera ntago isi yose bikwiriye none ukongera ukavuga uti hoya ibi bije byo ndagenda mbishyire nyirabyo iwe mu rugo ndamwaka audience ndakomangayo amumwanya hanyuma ukavuga uti ariko ibi byo ntacyo isi yose ibirebe ibintu rero by'ubuhanuzi ni byiza iyo ariko ababyerejwe cyangwa bafite iyo mpano y'ubuhanuzi bakagira impano y'ubwenge gusa makosa Imana itakora nuko gutuma itara kwigishije nkuntu bona abantu benshi baza hano ntago yahabatumye ntago Imana yagutuma kuri iyi kamera uri bihwahwanye uze kuyitukisha abantu bose ubona ngo Imana yadutumye ariko barahari bayitukisha vuga ngo ahubwo nibo benshi barahari rwose akora n'ikiganiro commentaires ari munsi y'ijana zimubwira atari ku bundi wori passe ariko ngenda ashaka no kukubwira ikintu kimwe wowe urahanura ibiki ubundi ko muvuga ngo bayitukisha ubundi bababwiye iyo bari buvuge ngo hari amabarura ari bube mu ngo sibyo baravuga ngo umukozi ari buze yambaye uyu mwenda cyangwa afite ikarita umukingurire umukozi wa MTN agira ijire abayambaye umukozi wa rura agira uko yambaye agira uko abayambaye umukozi wa leta nimba ari uwo muri banki za wasake za sawa polisi n'igisirikare na intercinq garisinq top 5 bamwe ba sekirite bagira uko babambaye ubundi yo muvuga ngo barayitukishije naho tuhagaruke mubizi mute nimba yarabahaye akazi icyo ngicyo rwose cyo buriya ni Imana iri mwijura aho yibereye mudushaho no kuvuga ngo bayitukishije tibara ntibantukisha ariko mama Sharere wavuze inzego bishobora gukorwamo uvuga nibisabwa harimo ubwenge yego nabwo wabushyizemo ariko wavuze uti ubutumwa niba ari ubw'umuntu kugitike yego wicaye hano mu kiganiro kandi wabizi kurebwa none ugiye kububwira isi wabimenye se nese Imana yacu ninjije iteye gutyo n'ubuhamya wenda bugenewe itorero yemwe ba Kristo mwe yemwe torero ry'Imana mwihane ubwo butumwa buri rusange yego ariko ntabwo ubutumwa bushobora kukuza mu ijwi ngo ry'Imana bivuga ngo runaka ari kubusambanye cyangwa ari kinzoga ngo ubushyire umuntu udakora ibyo bintu byombi noneho kuri YouTube yose ibyo ni ibiki ubwo hari n'undi muntu washekeje naramwandikiye ndabwira nti niko yaraje hano kuri kamera ati Imana yantumye ku muntu amuvuga mu mazina Imana we ngiye kumva numva n'umuyobozi wo muri iki gihugu nahise mwandikira inti niko ubundi muri abapfu muri ibipfu muri ibiki ni niko ibi bintu wakoze ni ibiki ko kuba wisanze ahantu hatariho wajya kuvuga ngo shetani yakurwanyije ujya kuvuga ko Imana yagutumye ku muntu kamuvuga no mu mazina kuri kamera kwimana yamugutumyeho yarakubwiye ngo uzubibwira abantu nigendo sibihute vuba aragenda arasiba akorekanze nkubwire ubu ngewe Imana yantumye ku muntu uhagarariye ibiki yego wa mana ntago Imana arinjije ubu si Imana none ushaka kumbwa ko nyirusha ubwenge ibintu umuntu aza kuvuga nkahita nubikumutwe ubu Imana ndayirusha ubwenge ku buryo yajya kuraroza abakozi na za marine ikajya gutoragurika kuvuga ngo ndagutumye abantu Imana yatumye namwe ubwanyu iyo mubarebye murabamenya hanyuma se ko mwe mubamenya oyo ko ku Imana yaramutumye bimenye nyine ntiyamutumye kandi na urebera mu mubiri uteretswe utarose nta nijwi rya kongoreye wamaze kubyibonera abantu Imana rero yatumye ikikubwira ko yabatumye yabatumanye ubwenge ibatumana ubuhanga kugira ngo ibyibahaye bazabishyikirize ba nyirabyo abo rero murabazi nk'ubu ushobora kwicara ukavuga uti runaka ashobora kwemera ko Imana yamutumye kubera iki indangagaciro mubonana ibyari kuvuga n'imyumvire n'uburyame yanayoba agaciko kamenya ko yaciye sibyo ibyo bintu basha kugenzura nk'umuntu rero buryo ni nako kuri nyine nabyo kuvuga ngo ubuhanuzi rwose ubuhanuzi bubaho buranashoboka
ngo buranashoboka Imana iravuga pe iravuga mu Rwanda birahaba cyane birahaba ahubwo burya abahanuzi tuma ntabwo bajya bazana no kuri kamera burya ntibahaba abantu bafite impano z'Imana z'Imana nta nabo mujya mubona hariye nta bahari burya tubona abo mubona hafi ya bose nanjye abo mbona nabashaka kwamamaza ko ari abahanuzi sibyo kuko bazi ko abantu bishwe n'ibyago n'ibibazo burya abantu bakunda ubuhanuzi bakunda ubuhanuzi kandi ntibakunde nyirubuhanuzi iyo umuntu avuze ngo ndu umuhanuzi bose bahita biruka bakaza kumutega bagahita bafata telefone umukozi w'imasengera bimeze gutya sengera kandi urumva mu gusenga nabwo bakama ngo nituro ubu buhanuzi rero bwa ntago njya mbwemera ese mama Charles ubundi iyo tuvuze ituro tuvuga ko ari ituro ry'iki ituro rero mbabwire ibiba ari ry'iki ibintu by'aya maturo ntabyo nzi ntubimbaze amanyine mu busanzwe tuvuga ko ituro ari ry'Imana yego sibyo eh ariko se nkubwiye nti mama Charles dore nakugiriye neza cyatore byagenze gutya nagurutya mituro ugatunyereza mobile money iyo ni ituro ry'Imana ntabwo ibyo bintu nge nta naho mbize ubona imyaka maze heta nguha nimero tima amasharire none dore cya kimodoka gihumeka nk'abantu bavugaga cyahageze dore mituro itumituro wenda yaba amaturo aho nyazi ni iwacu mu rusengero amaturo hajya ibiturisho rira ryo mu rusengero ryo ibindi birabirenze ibyo mu rusengero cyane ko ryo rinakora n'ibikorwa ririya ni byo ibindi rero gukorwa mu rusengero bakabashyiramo amakaro intebe zigahinduka niba ari amacumbi wenda yabihaye Imana bigakubakwa urusengero na mukubaka urundi ayo ngayo wenda nubwo abayashinzwe bayarya baba bakoze icyaha ariko nge waritanze ntanze ituro ryo gushyigikira umurimo ariko ituro mpamagara kuri mobile money wenda kuniga ngo atatitimo yanjye ati niye mobile money ariyo iri imbere kurusha ibindi ayo maturo ntayo nzi ngewe ntayo nigije ibeshye rero umuhanuza gusengere ntugira ntukana akanyenyero rero we ubundi ntabwo aguhamagara byo kugira ngo muvugane aguhamagarira kuri mobile money nyine we aguhamagara ariyo mvugo yonyine akeneye kumva ati muraho neza ati yetiye ko byaciye mose ntaturo ati ntaturo ese wa ariko se ndinda nguha ituro ni wowe wabishohoje nimba ari wowe ubiso umva ukuntu we ntaryo naguha sibyo ubundi navuga ngo cita ntubona nk'ubu harije abantu babana umuntu akakugirira neza kandi ntanabimenye ko yakugiriye neza igihe kimukica ariko sha Imana yaranyibutse runaka twarasenganye najyaga muhamagara byakomeye dufite abantu tujya duhamagara tugasengana nabo babakozi bima ariko ntibabeye ntibabeye aba burya abanyamasengesho basenga Imana ikaza nta nubwo baba hano ntabwo baza kwiyamamaza hari ahandi baba kuko ntabwo Imana yabahamagaye kuza kubitangaza abaza rero gutangaza izi nimero zanjye nushaka ko dusengana kara niko kazi ugomba kumuhituro kuko niko kazi aba yarihimbiye ukaba wafata umuntu ukavuga uti uyu muntu kubwo ukuntu twagiranye ibihe ngowe reka mugurira akantu ibyo ni ibintu bikuvuye mu mutima ni ukuzirikana umuntu ariko ibyo none ntaho biba bihuriye n'Imana haho bihuriye n'Imana niba Imana yabikoze senda ndagushimye ngiye kukubwira ikintu kimwe nimba ari wowe nimba uzi ko wirukana abadayimoni mu izina ryawe nirukanye abadayimoni mu izina rya Paul ndabirukanye mu izina rya Yohana ukabuzi ko wamusengeye mu izina rya papa wawe cyangwa rya mama wawe cyangwa iryawe ibyo bitangaza bigakoreka icyo gihe azakwishyure ariko nimba uzi kusenga ari Imana ikakugirira wavuze ngo mu izina rya Yesu ukavuga uti mpamagaye Imana ngo nigukure muri iki kibazo mpamagaye Imana ngo nimubane ihindure ibintu uramenye ituro si iryawe ma have iryo turo si ryawe kuko wahamagaye Imana ngwize niyo yabikoze rero nibagende bajye kuyiha amaturo mu rusengero abantu mwakijije mu mazina yanyu muzagende babature ibitangaza mwakoze mu mazina yanyu muzagende rwose babaha amaturo hazagere n'uwitambika ariko nuko ari igitangaza mu izina rya Yesu bagutura nkandi none se mama Charles ushaka kuvuga ko umunsi utahiye inzu ntaturo wahaye pasiteri cyangwa pasiteri nde wasengeye se ngiye sinsabiriza amasengesho ariko baranakubeshye icyo cyo abo wakije cita nanjye nigerera y'ubu nta wambeshye nk'umuntu ukuzi uri umukozi wo mu rugo wenda asenga nk'umuntu ukuzi uri mu buzima bubi urimo wenda n'ubwo urushako cyane ibintu bya bindi duhura nabyo ariko abantu bakabibona
Buriya ibyo duhura nabyo udashobora kubona bikomeye kandi. Yego. Ariko ya nibyo duhura nabyo bikomeye abantu bakabibona bakabijyamo nina. Akabona ubuzima bwarahindutse none ugeze ku rwego rwo kuryama ugasinzira. Ugeze ku rwego rwo gusohoka nimugoroba kicara kuri bariko gafata ikirahuri cyaji ugashimira Imana. Wa muntu akaza ati naragusengeye cyane. Naravunitse cyane mituro. Haryo wamuha? Hari wabimbwiye. Nahuremera neza. Umuntu araza ati niko sha warakize nti wampitura ndinda nguhitura warasengeye. Eh. Umva. Ehe. Ati nina abantu baricara ituro ituro. Ngewe rero nta muntu wambwira ngo nimuhituro. Ariko riba riryi Imana. Nta muntu gusa ahubwo avuga ngo nta nubwo bibaho naho nta muntu waba waransengeye naho nta muntu biba byaragenze gutyo sibyo ko bitajya bishoboka abona agiye nsengana nabo sengana nabo nta muntu ushaka kumbwa ngo mpituro mu masharirene kubera ko hari intambwe wateye koya ntago ari inyagasozi ntago ari ntuzi uvuye mu kigeragezo gikomeye cyane ukikivamo ti mpituro ariko se urari inyaka ngo ntivuyemo ni wowe basa ukimvanyemo ariko yabigeze muri ariko ko yagusengeye ariko unsengera nge sinjya mbana nizo nzererezi zimeze gutya yagusengeye byamuvunye rwose uwo muntu abo bantu rero bakamaturo nta nwankandagirira mu rugo hari abantu babakirisitu basengera abandi musengana bagira umwuka w'Imana bagufasha guhamagara Imana batagira ubuyuku batagira nibyo bifu byabo birirwa babunza ngo nibyo bizabagaburira bafite discipline uwo ngo w'Imana ikugiriye neza ikakugirira neza ntugomba kumwibagirwa kuko urebe ni abantu bari mu kabari barasengererana uwo nguwo uramureba akeneye agatenge ukakamugurira uyu muntu reka mwishyure baso kwezi kw'inzu uyu muntu reka mutangire kamitore k'igihembwe cyangwa ari umwaka mitwere kandi byo ni wowe ubyibwiriza ntago bibari itegeko kandi niyo manuka yishyira iki ukayishyira ituro ubundi umuntu yatabawe iyo umuntu yatabawe agomba kuzirikana Imana akazirikana n'abantu ariko umuntu uvuga ngo mpituro ngo hituro igiye natakaga naragutakiye natakiye Yohana natakiye Petero natakiye Uwiteka ariko ntekereza yuko n'ibyiteka mitwe ntekereza yuko mwebwe cyane cyane wenda mukunda kuvuga mu buryo butari bwo nk'abavuga butumwa kandi ugasanga nari muvuga butumwa mugenzo cya pasiteri mugenzo wawe uri kukuvuga cyangwa apotre na bishop nayo matitre cya yose ntekereza ko rimwe na rimwe ari nabyo muwa mupfa ko ntakanyenyeri kawazi ya sina kanyenyeri ubundi umuntu muhuza bitewe naho muhurira arafiki yango kugira ngo uhuze n'umuntu nuko mufite aho mwahuriye cyangwa no kubyo mwahuriyeho ushobora guhuza n'umuntu mu bitekerezo cita nk'ubu ushobora kureba uzi impamvu wicaye hani wanje hari undi muntu utahakandagira yego udateze no kuhakandagira ushobora guhuza nawe kubera ibikorwa mbono ushyira kuri cita habwe ne kuri umuntu mbona cyangwa ukabona n'icyo umuntu amaze mu buzima yego ariko agira ibintu byiza none ukabona undi yanyandikiye mama sharire rwose ndagira ngo uzampa ikiganiro nti banza umpe link y'ibyo ukora ugasanga akayimpa nkasanga ari bwejo abo ugasanga mu biganiro heruka gukora harimo aho yatanze ubuhamya bw'ibyo wakoreye Matimba cyane ati mama cyango atakiri muto cyango harimo ati nuko mu mureba ati uri ari yoberanya ashano kutamvuga wendo uwo kuko nabamvuga abantinya kunyaka ikiganiro ariko ngasanga yavuze nabandi cyazo gasanga icano iriho umwanda nkabwose ahantu ndahica Imana ifotore micaye uko biri kose abantu bafite ibintu bibahuza ushobora guhuza n'umuntu bitewe n'ibitekerezo bye ushobora guhuza n'umuntu bitewe n'ibiganiro akora ushobora n'uburyo ushobora kuba munateye kimwe yego ni ibintu ushobora guhuza n'umuntu bitewe k'umwuka kubamo n'umurimo ari sawa hanyuma ari bijye ariko batari sawa ariko mugahuza mwese muri kimwe nyine nta uhanu ndi nta nuhanuru yego hanyuma rero ibyo kuvuga wena ngo umuntu ngo yakuvuze ngo nibyo mupfa bundi ibintu nabonye abantu bapfa abantu benshi bapfa ko badahuza buryo umuntu ari injajwa nawe abona ufite ubujajwa ushobora guhura kuko mwese muri injajwe sibyo ariko iyo kimwe n'abantu buryo bagira ukuri umuntu ugira ukuri ahuza n'abagira ukuri noneho rero ntago rwose ibyo byo ntibanabihora umuntu buryo abantu mudahuza nuko ntabyo mamuhuriyeho setu
rwose nta nubwo burangiyewe sinjya ngaya bo tudahuza muze nawe se mpuriye he ni iki kimpuza nawe ibitekerezo byawe ubwenge bwawe ibyo wimagina nibyo ukora ntaho bihuriye nibyanjye hanyuma ndi buhuze nawe gute ariko kuba ntahuza nawe nta nubwo byaba intandaro yo kukubwira nabi ahubwo ari giye baba kubona uri kubasenyera ibikorwa reka nkubwire ibibazo tugira nkatwe iyo ubwiye abantu bambara ubusa ngo bajye bihangana bamanureho gato bose bahita bamwe muri bo bakwishyiramo sibyo wabwira uta abantu b'abakirisitu kukimusinda koko abasinzi bageta bakwishyira ubwongo wabwira abantu ngo ariko se mwaba pasiteri mwe mwirirwa mwaka amafaranga gusa mu rusengero mwagabanyije mukajya munacunga ubugingo bw'abantu nabati uriya mugore yatuvuze mbese abantu ni ikintu kigoye kugira ngo uzahuze n'abantu yari abo ngabo birakubabaza oya bra hari umuntu wakuvuga ukababara nk'urutayisire aje akamvuga akavuga amakosa yawe akavuga ko atishimye na titira nkenda guhera sibyo kuko mvuzwe n'umuntu ariko nzi ko nawe atabikora ariko hari umuntu ukuvuga ukabona ko yagombaga kukuvuga nta n'ikindi afite yagombaga kugukoraho ubusa ugiye kugite kindimo ukajya kureba zeze ugasanga hariho indimi wakumirwa uti izi ndimu zajeje te ahubwo uhasanze ironji ironji ryenze ku ndimu ubwo wavuga uti nk'iri ironji rigeze ku ndimu rite ariko urebye indimu ukabona aho indimu se pas grave cyangwa se igiti cy'isombe ukagisaruraho imineke sicyo se nyine hari ibintu uba ugomba kuvuga uti ibi bintu naha bigomba guturuka yego Iyo tugeze muri sosiyete impamvu ni cy'ubuhanuzi nakikubajije nuko muri ibi bihe ubuhanuzi buri gukoreshwa mu buryo bubi mu buryo budakwiriye mu minsi yashize ngira ngo hashize nk'amezi abiri nigeze kugirana ikiganiro n'umuvugizi wari Dr. Murangira Bitieri tuganira mwira ko RIB yahagurukiye abantu bitwa biyita abakozi b'Imana bakiba Abanyarwanda Munagura ko ari umukozi w'Imana ngo kongoza karande zo mu miryango ngo aragozi kuvanamo ngo izatumye ngo utarongora ngo izatumye ngo udagutagirirwa icyizere ngo izatumye urugo rusenyuka ngo izo ni karande zo mu muryango ngo agomba gukora deliverance akakuvanamo Muvugizi yari yavuze ko bimaze kuba byinshi kugeraho n'abantu basigaye biyitirira ibintu birimo n'ibiteye ubwoba biyitirira ibintu bitandukanye ariko bakitwaza Imana umuntu akaza yitwaje ko ari umuhanuzi akagufata ku ngufu akagukorera ibindi byaha birimo byafekta umubiri n'ibindi ariko none agakoraho n'icyitwa ibintu byo guteka mutwe byita ngo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya hari birego byinshi byinshi muri libo by'aba diaspora abantu bahanze y'u Rwanda barega abapasiteri barega abahanuzi b'i Kigali babemereye ko bazarongorwa imyaka ikabigera mu icumi ati njyewe yamwiye ko nkora ubukwe mwaka utaha none imyaka ibaye ine nta nuki n'uyu yambwiye ibi niba ugasanga ni ibintu abantu bibirwamo impamvu ngiye kubibukubaza mu minsi mike ishize uyu mudamu yitwa Mutesi Scovia hari ikiganiro yakoze arimo aravuga ati Ribu itabare abanyarwanda cyane cyane mwiyobokamana ni ibintu byo kuri YouTube umuntu azagahanura ibintu byawe mu ruhame hazaza kagutega iminsi yavuga ati sina kwereza iki kigano cy'umuntu wavuze ngo asiya ngo nadashaka umugabo ngo azajya ngo ibintu n'ibyo mu ijambo sorry gato barabivugira ha kuri YouTube bakanamanuka kubishyira mu bikorwa bakoresheje n'izindi mbaraga kugira ngo ibyo bahavugiye byerekane ko ari ukuri aha bigira agaciro kandi uko kubishyiramo imbaraga kugira ngo bisohore niho hazava ikibazo kizatungura leta igihe kimwe nicyo ndi kuvuga wenda mama Sharon aza kutubwiraho n'icyo bitekerezaho Mutesi Scovia yavuze ati ariko uramutse uhanuriye umuturanyi ko murogera abana ntibongere kuhakandagira uwo muturanyi ntagashobora gukoresha imbaraga afite akangirira nabi aramutse abona abana be barwaragurika cyane ibindi bintu akagira ngo ninjye bahumanye niba uri umuvuga butumwa uri mama Charlene uhabwa uruhimbo kigisha abantu njyewe nkafata umwanya nkicara kuri cano nkaza nkavuga ko imikorere yawe ari umwijima uri kugarukwa nuko mama Charlene wakoze uburayi ukiri muto yego ko imbaraga zawe zikomoka kuzimu kuri uwo kwitonderwa no kugenderwa kure yego
hari abantu bagomba gutaho gutakariza icyizere cyane. Abo uzasomera ijambo ry'Imana bazavuga bati kuri YouTube hari amakuru yuko bamasharirene yiyobera. Yatangiye uburaya akiri muto. Akiri uruhinja. Agira gutya mu rugo naho ntimpamvu byamunaniye. Ati zundi uyu mugore ninde mugabo. Atunga umugabo umwe. Ati ntiyatuga umugabo ntiyamuhaza. Kamaze nkumvisha kano kantu gatoya. Bidashobora guhana umuntu wakoze icyaha mu ruhame. Tuzisanga dufite abantu barimo gukora ibyaha bishingiye ku byaha bakorewe. Ibi bintu birebera. Amateka azabibabaza. Hanyuma uza kuri mikoro. Iyo umunyamakuru cyangwa undi muntu wese wabonye platform akataka abantu agatukana. Umuntu Sabe na Sabe w'Isimbi. Nandi uyu muhungu wirabura cita. Uri muribaza umuntu ujya kuri mikoro akavuga ko impamvu umuvandimwe wanjye cyangwa wawe yapfuye namutanzemo igitambo. Nkoze iki kigano niteguye ko agiye kumvuga. Imbaraga bakoresheje Jean Paul yataka umutangabuhamya. Zashire kuri Jean Paul se. Ibi wena n'ibitekerezo bye bwite harimo ibyo yagiye yongeramo bye uko abyumva wenda ushobora gusanga ari amarangamutima. Tumaze iminsi tubona abantu bajya mu bibazo. Upfushije umugabo. Ni ibintu bigutunguye ni nibibazo bikomeye kuri wowe. Upfushije umugore. Upfushije umwana. Upfushije umuvandimwe. Upfushije umubyeyi wawe. Umuntu ati uriya muntu mubona nubwo asenga nubwo bimeze gutya na gutya. Ni imyuka mibi ibyihesha inyuma. Ni imbaraga za sekibi buriya na nyakwigendera. Nawe niko byari bimeze. Umusaruro wose yagezeho n'imbaraga z'umwijima. Sibyo? Bigavugwa mu Kinyarwanda. Cyumvikana umuntu uri hano ikigari. Bikavugwa n'umunyarwanda. Mushobora no guhura gusa no gusanga ari we muturanye hano. Sibyo? Ibi bintu mama Charles. Kenshi ari mvugo tugereye kuvuga ngo nukwanga kwiteranya. Ntabwo ari byiza. Dore ni pasteur mugenzi wawe wijya mu matiku. Hano Scovi yaravuga ati hari igihe umuntu azatukwa cyangwa azagira gute nawe yicare kuri cano nawe amuhukundi kuri ariko kuri kwicara kuri cano ni ngombwa cyangwa se umuntu akabishyira mu mbaraga wowe mama Charlene agashaka ahantu muri buhurire akakugirira nawe mu buryo bw'umubiri. Ibi bintu byitwaje ubuhanuzi bwitwaje izina ry'Imana. Urabona amaherezo yabyo arayahe kuri YouTube. Wenda hari akantu wongeyeho ngo byitwaje ubuhanuzi. Ibi bintu Scovia yavuze njye nahoze mbitekereza. Ni ukuri narabitekereje mu mutima wanjye ndavuga nti ariko se ko muri iki gihugu cyacu birirwa batwigisha gukumira icyaha kitaraba. Bakajya ndetse babigira ubukangurambaga guhera no mu rwego rwo hasi mu isibo. Isibo mu mudugudu mu kagari ahantu nk'aho. Bakadushishikariza mukumira ibyaha bitaraba mukumira ibyaha bitaraba mu bikumire. Rimwe ndicara koko ndatekereza ndavuge se ko bavuga ngo nidukumira ibyaha bitaraba kukibo ibyo bareba batabikumira. Iki kintu nagitekerejeho. Scovi Imana imuha umugisha akomeze avugira abanyarwanda. Sibyo? Wowe uravuze ngo amaherezo yabyo nayahe. Reka nze nkubwire. Niba umuntu ashobora kwicara kuri kamera katubwira uburaya wakoze ko ndabivuga ni wowe uturicaranya handa gutanga urugero kandi byaravuzwe yego nakavuga impamvu rugo rwakunaniye ko ibintu byose wagiye ubamo ari ukubeshya abantu ugamije kubiba ariko mwishusho y'umuvuga butumwa ko ibyawe bizwi ko bizajya hagaragara mu byukuri ibyo bintu ture kuvuga ko ndiri umuvuga butumwa yego mu byukuri ibyo bintu babigana he ngiye kukubwira kandi abantu babivuga nabafite abagabo nabafite abagore. Yego. Kandi nibo bajyana. Ngiye kukubwira ikintu rero gikomeye kiri hano. Wenda ngiyewe nikuyemo ngiyewe bura nubwo bamvuga rwose buri impamvu bamvuga bakisubira bakongeza sibyo ko nanavuga ngo nimba koko ari abacukumbuzi n'abasesenguzi bazo bwenge. Umuntu ajye yibaza ngo kuki mvuga umuntu ibiganiro 20 ataransubiza kandi munagira umunwa. Kandi nawe afite chano cyangwa afite aho yajya kwaka akavugira baba abanyabwenge icyo nacyo babanza bakagitekereza kuba umuntu ushobora kumukoraho ibiganiro 20 ataravuga ba ari abantu bazi kureba kureba kireba ikindi
ibi bintu mbona aka kazi saka mama Charlene nta nubwo aka kazi ari akundi muntu aka kazi nakinzego zishinzwe umutekano kuko ntago abantu gore bose ari nka Sia nta nubwo abagore bose ari nka mama Charlene nakugendera pastor yego urabona ishuro zose bamukozeho inkuru bamuvuga nashyira kuri ahagaragara kuburyo ngo umugabo naza dusobanurira ukuntu yambaraga amabubu buriya n'umugabo wari warariye amafaranga y'ikuzimu nabanguka ashyira kuri hanze kw'ibyo umugabo we yakoze umva nishinyago n'agashinyaguro asi yaraceceka ntago abantu bose ari Asia ntago abantu bose ari mama Charlene nta nubwo abantu bose ari ba Mutesi ikintu ngewe hano inama nagira nayigira abantu bashinzwe b'inzego z'umutekano kuko ibi bintu bazabikorera abantu bataragera igorogota twe twageze igorogota kandi burya nuko batabizi naho twebwe twababara turababara tukagera aho tugarukira kuko twebwe turabizi neza ko ibyo dukirana nabyo ibyo turwana nabyo ntago ari inyama n'amaraso ni imyuka nge mbona hari imyuka ibibarimo buriyo bari kunkora nk'inkuru mita mvuga ni satani noneho yavuye kuzimo nta kibohowe yazanye namambara ibi nkabifata muri urwo rwego hari abandi batazabifata gutyo rimwe ku buryo muzajya mwumva mukumva ngo umuntu ufite cano bamusanze mwigunira mu rufunzo mwuje kumva mwumve ngo runaka yahaye uburozi runaka ngo azamwice biturutse he biturutse kurezi inkota umuntu arafata Sia agake akagenda agake bugutwe yamuryamishije amaze kumuhondagura yamuhondaguye umugabo wawe yarasambanye yasize abana ku musozi yarafite abagore banga yamuhondaguye none yabona kumuhonda bitarangiye akajya guca agafata urugingo gutwa agakata agafata izuru agakata agafata amaboko agakata ku buryo umuntu bamusiga nta rugingo nuru agifite ibi bintu rero ikintu bigomba kuzabyara mu minsi iri imbere n'urwango ruzavamo ubwicanyi nkubwije ukuri kandi n'urwango ruzavamo ubwicanyi aka kazi rero nta wundi uzagakora kuko nta wundi ubifitiye uburenganzira aka kazi n'akazi kagomba gukorwa n'inzego zishinzwe iki zishinzwe umutekano ariko mbona abantu bavuga ngo ribu ntikivange ngo mu bya showbiz ngo bari gutwika ubwo ya uko biri kose ribu mu musigiti yinjiramo kuko uri mu musigiti ari kumenya kuri umuturage w'igihugu mu rusengero yinjiramo sibyo ahantu hose irinjira umuntu wese wo mu gihugu ibintu byose ukora bitaza n'ishusho nziza cyangwa umwuka mwiza mu baturage ribu n'inshingano zayo no mu rusengero bajyamo ntago bananirwa kuza kuri YouTube icyokora nibabona abantu bo kuri YouTube ari akandi gahugu kataba ari abantu bo mu kandi gahugu katarako mu Rwanda bazabyihorere ariko ngewe inama nabagira n'ugukumira ibi bintu hataragira ikindi kirengaho kuko ngiye kukubwira nasanze ikibazo atari no gushaka amafaranga reka nkubwire abantu bafite ubugome bw'indengakamere ngewe sinjya ndeba n'abamvuga ngiye kuvuga ko ndi indaya iki gihugu cyuzuyemo indaya nyinshi ubwo mba numva ndi indaya yinjiye mu zindi c'est pas grave kuba naba indaya kuba indaya muvuga butumwa dufite abavuga butumwa benshi b'indaya ariko fata Asia apfushije umugabo ntaranava ku kiriyo uhise uvuga yuko Asia umugabo we impinja ngizo ziraje nabandi bagore ngo ngabo mu kanya gato haje undi ati Imana yambwiye ngo uzambera umugore mu kandi ati burya twamunyuye amaraso hanyuma umuntu ufite ubwanwa wiyogoshesheje inshuro 70 aze kuri kamera atinyuke kubwira Asia atinyuke kumubwira ngo shyira amabanga hanze y'umugabo wawe basi uyu mugabo ari muri gereza ubundi abantu batanakijijwe nta nubwo bagira nibura ubu umuntu nimbabaze ngo uhite uvuga uti mbese Asia abaye ari mushiki wanjye ugwiriwe n'ibi byago namukoraho inkuru ese Asia abaye ari mukuru wanjye Asia abaye ari murumuna wa Asia dufitanye isano namukoraho inkuru
hanyuma ibi bintu rero bitewe n'inyungu bamwe babifiteho none ubu tugeze ku rwego abantu bumva ngo ngo bumva ibyago by'abantu bakaba ati sawa imana yatugaburiye kuko mu makuba y'abantu no mu marira y'abantu niho amafaranga ngo ari kwinjirira nimba rero turi kwinjiza kubera yuko abantu bagize ibyago kuko twabatutse twabaharabitse mu minsi mike nitubura ibyo tubakorera ubwacu tuzabibakorera dushake n'ababibakorera kugira ngo dukomeze dutwike ubwo icyo gihe nitubura umuntu uvuga ko yavuye kuzimu anywa amaraso tukamubura tuzabyihigira hanyuma hari igihe abantu bazajya guhiga bajye guhiga amakuru bajye no kuyashakira mu kanwa k'intare intare nayivumbuke kandi intare nimara kuvumbuka ribu n'amapingu na polisi babone kuza nta kindi usibye kubikumira ibi bintu kuko birakabije nge nakubajije mu bijyanye n'ivuga butumwa cyangwa iyogeza butumwa muri rusange kuko ari byo uba mu munsi ku munsi kuko nibyo bintu byoroshye kuyoboramo abantu abandi ari byo bya byabindikira bajya batubwira ngo nudakora ibi Imana izaguhana n'uyitwara gutya Imana izakugirira nabi gutyo gutugasanga yakubwira twebwe ikosa twakoze iri kosa ryakozwe n'abayobozi bo mu nsengero iri kosa ryakozwe n'abavuga butumwa harimo nanjye ariko nge narikosoye ikosa twakoze n'uguhora turebera ibintu tukabirebera abantu bagakora ibyo bintu tukabirebera ntiteranya byafatwa gutya barabona ko ndi umunyamibiri barabona ko nahanganye ariko njye wiyo ntuza nayivuyemo bambona bate ntiteranya iyo ntiteranya nayishyize ku ruhande nzasiba kumoka ariko nzavuga ntago nshobora gukomeza kurebera abantu bakora ibintu bakanarenzaho kuvuga ngo ni Imana yabatumye ntago Imana yagutuma kurimbura umuryango ntago Imana yagutuma gusesereza imitima y'abantu nta nubwo Imana yagutuma kubabaza imitima y'abandi Imana yigutumye bifite ibintu bibiri igutuma ikurega ibyo ukora nakubwira ngo bivemo ariko ubu ntago abantu bari kuvana abantu mu bintu ahubwo barimo kubica bakabashakira ngo basambanye banabibura bagashakisha ukuntu bo babyikorera ubwabo kugeza ubwo abantu bashaka guhuza amavideo umugore n'umugabo ibintu bitabaye kugira ngo babone uko bakora inkuru ku bandi ibi bintu rero biri kuba hari abantu bakwiye kubikumira bakabikumira ni bandese n'abantu Imana yahaye tere harimo nanjye ibi bintu sibyo tukabicyaha ibi bintu sibyo iyo mana bavuga ngo yarabatumye ntabwo Imana yabatuma ibintu byo kwica no gusenya no kurimbura njyewe hari abo njyambwira nti recording unyumvishe ahani none se ko bitwa ko ari abapasiteri bazima wowe niba Imana yaguhaye ubuhanuzi kuki ushaka ko tubukoraho ikiganiro yegura ngo ari ibintu ngo ari ubutumwa bwawe ngo ufitiye ariko nshaka ko tuzicara tukaganira nka kugeza gute se urabo unteje abantu ahani rero sasa niba ushaka kubimbwira ruhamya bwanjye binyoherereze mbyumve iri kubikubwira nkuya ngo ariko ngo mujye mugira kwizera ngahubwo ngubika nimero yanjye ngo uzampamagare twicare turi twenyine umuntu yazahantsinda oya uko biri kose ibi bintu birimo gukorwa ni abantu bari gutukisha izina ry'Imana kugira ngo basenye ikitwa umukozi w'Imana nyakuri ubwo rero nimba bari kubikora tukaba tuzi ko ari amakosa kandi barimo kwica umurimo w'Imana cyangwa bari kwica ivuga butumwa muri rusange njye ntabwo mbirebera mu murimo w'Imana gusa cyangwa iryo vuga butumwa njye mbirebera muri societe Scovia yatanze urugero mu kiganiro kuri cano y'umutesi Scovia w'ikinkweretse aravuga ati nimbyara abana banjye bagakura umwe muri bo agapfa kuri YouTube bakavuga ko mukuru we cyangwa se muri umunawe yamwishe kugira ngo amutange mu gitambo umubyeyi azavana he imbaraga zo kutemera ibiri kuvugwa mu gihe nawe azavuga ati urupfu rw'umwana wanjye ntirwari rusobanutse yego this akabona umuntu kuri YouTube uvuga uti ibi bintu mubyibazeho mwibaze ni gute mama Charlene yatanze ubuhamya byamugendekeye gutya ntarire kandi haraho twamubonye ari byoroshye byamubaye ati murabona ko azi neza ibyabaye
sibyo ko ni abasesenguzi reka ako se reka nkubwire aba badayimoni ngo ni aba basesenguzi ngenda reba inyungu z'umuryango nyarwanda utekereza ko uwo mwana uvugwaho kwica bakurube cyangwa barumunabe kugira ngo akomeze aronke ubutunzi ari igitambo cy'amahembe n'ibiki byandi bajya bavuga ngo abantu bajyamo utekereza ko ise w'umwana azongera kumvikana nawe amakuru avuga ko ari we mwiciye umwana ibintu ni ibintu rega n'urundi rupfa abantu bari kwicana mu bundi buryo abantu barimo kwicana kuri izi mbuga mu bundi buryo nigeze kuganira na gafaranga mu minsi yashize arambwira ati ibi bintu byo kumbuga nkoranyambaga birimo amafaranga biraryoshye bimeze neza ababikoresha nabi rero bangiza societe ntitukababonemo injije kuko benshi mabikora barize bakandagiye mu ishuri bazi gusoma ariko ari umusaza wavuze ngo injije imbi nizize rero nako umva icyo yunzemo gafaranga aravuga ati ibi bintu bari ubugome burimo aravuga ati ntabwo ari ubujiji n'ubugome niba umuntu ashobora kugukorera yicara ubuzo kuri internet atitaye ku buryo ubwo ari bwo bwose byakugeraho cyangwa se kuri bumere bikakugiraho ingaruka mu by'ukuri uwo muntu yabiteguye none se mamashare mbere yuko tuganira duhura gutyo nituba tuzi ingingo tugomba kuvugaho ntitunasesengura ikigomba kumarira abantu noneho umuntu uje kutubwira uburyo mamashare rene yari indaya kuva akira agahinja utekereza ko we bimutunguye abimenyeye mu kiganiro ntabwo ariko abimenyeye utekereza ko umuntu uje kutubwira ibya mama pasteli Asia n'umugabo we nyakugendera Pastor Eugene Imana muri uko ridashira hari ibyo tutamenye ariko biri mu mwijima abantu bibeshya ko ari uburokore utekereza ko umuntu bimutunguye mu kiganiro yabiteguye kandi azi neza yuko bigomba kukugeraho ugahungabana yego arabizi neza keretse ari ibintu uwo muntu mwapatse ukanamwemera ngo buruta igendo bivuge utwike ubeshya abantu uzampeho ariko biriya muvugwa nge mbona bikunda kuba ku bagore cyane ubona biterwa n'iki ko abagore muri mu murimo w'Imana ari mwebwe mukunda kuvugwaho ziriya nkuru ni kubera iki reka nze nkubwire kandi nabwo mukavugwa n'abagabo bafite ingo cyangwa abagore bagenzi bana nkubwire rero hari abantu baherutse kongera bati runaka ntumusubize n'umusazi n'umusazi ararwaye umuntu naramubwiye nti rero nimba ari umusazi muzamubwira umuryango we umukure mu bantu bamujyane kwa muganga bajye kumuvuza urumva ukabireba ko kukavuga uti ni umusazi ariko hari umuntu waje uri gukora ibiganiro nabonye ikiganiro cye cya mbere ndamwitegereza mbona mu maso ye huzuye mu bugomeshaho nk'ibyo yari umaze kuvuga mbona noneho si no gushaka amafaranga wagira ngo yari yarakatiwe urumva baramuhaye imirimo simbura gifungo urumva hanyuma asohoka amatayirangije wagira ngo aramana bari kwihimuraho wagira ngo mwaraturanye wagira ngo mwarakoranye umwirukanisha ku kazi wagira ngo mbese ubona ubugoma bikorana noneho wakibaza ntitwaturanye iyi sura ni ubwa mbere nyibonye none ariko ajye kona ukabona ni wowe wavuze ukabona ahise avuga n'undi n'uyu saramuvuze ukabona arabikorana ubugome kandi karamu ibiraho hafi wajya ngo yicaye muri biro ye ibi bintu icya mbere bazi ubwenge ibi bisazi bafite bigira bo bigarukiraho kuki ibi bisazi bigera kuri mama Charlene kuko bazi ko mama Charlene atazi guhangana atagira n'umunwa bigahita bikora cyane ariko byagera byajya kuvuga abandi bigahita byikora ariko mama Charlene nta nubwo yakurega burya se niko bizi eh ni umuvuga butumwa yego eh okay kandi ni umumama aha ako rero niko shaka kuzabakosoza ibi bintu reka nze nkubwire nase mama Charlene nge nakurega reba ibintu se nicya reba ibintu bimaze kuba kuri mama Pasteur Asia nuvuga ngo umuntu uhuruduka akazana inkuru icyambere abizi mama Pasteur ntiyagusubiza Asia ntiyagufungisha ntiyakurega sinagufungisha na nagufungisha no mumunyu nkaha gufungishiriza ahubwo uya mama Charlene gira buretse maze nkubwira nge ndi kugurugira kuri Asia bura nyine mama byo nawe yabikora Asia ntimwahura ngo gukubita urushyi sibyo none ibyo umuntu akwiye uzaho bituruka
nuko nyine bazi neza ko ntacyo wakora ariko ubundi ni ndababwiye ko ntacyo twakora rero ntibe bintu byanyu nabyo ndabirambiwe ninde wababwiye ko ntacyo twakora kandi nyine ntacyo mubikoraho kandi mwanga kwiteranya n'abarokore bagenzi bayo iryo ntiteranya ryo hari uko numusembura nkumva ngiye kwiteranya hari abantu baba pasteli hanze ahanga bazi ko mbese urumva turabakozi b'Imana sinajya mu icyambere kujya muri libusi cyaha kandi kuba nana gufungisha wampemukiye hago nabyihana abantu bahita bazo kuri ndoperasiyo kuri umugome bakayikora iyo banyise umugome ubundi byo banyita nibikeya ahubwo wibaza impamvu unkoraho ibyaha buri munsi bifite unkoraho inkuru zikora ibyaha mu kazi ukora ziraharigeze igeze nko muri 500 zimvugaho ujye wibaza impamvu utandusha umunwa buryo wibwira ngo uranawundusha utandusha umunwa nk'abanceceka wibaza impamvu unkoraho izo nkuru iyo ribu abantu bavuga ngiye nkomanze muri ribu nange banyakira wibaza impamvu ntakugirayo kandi nanayituriye wibaza impamvu ntanahamagarayo kandi ifite abo nahamagara hanabaha n'ibiganiro iyo mpamvu zayibaze ibyo kwa ngo sinagufungisha nagufungisha kubera ikosa wankoreye nta nubwo nabyihana ahubwo ujye wibaza impamvu nkwihorera kuba rero naba nkwihoreye ntago bigomba kuguha uburenganzira bwo gukomeza kumenya none se mama Sharira hanga tuba tureba mu nyungu z'umuryango mugari kuburyo uyu muryango mugari ntabwo ari wowe abana batanu ufite ba Ivan ufite ba Sharene nabande nabana bafite uko bakuzi hari uko bagufata usije kuba ari abana mu bana abana batendinga amashuri yego muri interna cyangwa externa buriya twebwe mu gihe twagiye twiga abantu wenda bize mu bihe bya nkwena mu myaka 10 guhera ku myaka 10 kuzamura mwari muri za secondaire muzi abana bari ba fite ababyeyi batakibana batandukanye cyangwa umwe yarataye undi hari ukuntu uwo mwana twamurebaga muri iyo shusho kuko kuri visiting day ku munsi wo gusurwa ku ishuri cyangwa inama y'ababyeyi yego dese nabaga mbizi neza ko udashobora gusurwa n'ababyeyi babiri yego iyo shusho rero kuba tuzi ibyawe ari ibintu bisanzwe gutyo batubwiye cyangwa na byamenyekanye wenda mu muryango byabagara akantu gato ibaza umwana wa mama Charlene wiga muri interna uyu munsi ari kwitegura ikizamini bagira muri computer lab aho bigira computer science afunguye ikiganiro kuri mama we bavuga ko biga bataha bose no n'urugero ndi kugutangaho hano wantangaho urugero cyangwa rugutangaho kuko ari igihe ushobora gutanga urugero ku muntu akababara yego umwana afunguye ikiganiro bavuga uburyo nyina yakoze uburayi igihe kinini uburyo umurimo wivuga butumwa akora ari ukubeshya bagenzi be bigana bakabamenye ku buryo yeye buri cyo DC nyina amusura muzana impano sibyo ibyo ni byo bihari yego mu byukuri wa mwana azatsinda ikizamini mu mutwe he nyine mu bwa buzima bwita ubwo mu mutwe umwana azamererwa ate ni ikibazo gikomeye ni ikibazo gikomeye hari abantu batugirira icyizere bakaduha akazi aha sibyo kora akazi ko gutanga serivisi rusange ku bantu yego dise abantu bamenye ko burya imbaraga zikuzima burya nazo zirimo sibyo ubwo umuntu wakugiriraga icyizere ahita bifata te umva yego reba nka Mutesi utekera ubukwe sibyo utekera ubukwe kandi uri gutubwira yuko gusenga ari kujijisha abantu buryo ukorana n'imbaraga z'umwijima kandi uzatekera abantu mu bukwe uziko nyiri ubukwe ashobora kwemera iyo yaguhaye ukayagumana ariko ibyo uvuga nibyo hanjye nyobora ubukwe kenshi kuyobora ubukwe byo uburi imbere y'imiryango yombi kandi ubahagarariye ugomba gutanga ijambo no kugaragara imbere yabo cyane umuntu araje kuri YouTube avuze ko ukora ubugome hari bitambo kandi utaramugomeye wari bitambo kiburi ati tumujye mwicecekera ati nimubona abantu bitonda kuri ati mujye mubitonde yego societe hari uburyo gutera ikizere hari n'uburyo nabantu ajya kuzuza za subscribe miliyoni bafite uko babigendeje ati ntago 500 rego sasa uriya mugore se mubashe nakurikiranwa kuri hari mutuntu ati hari mutuntu tini mu mwitondere hari abantu rero ibyo bintu babyemera
ariko nyewe ndavugira aha ntabwo bikwiye kandi abantu bakora ibintu bibi namwe murababona murabazi sibyo ntabwo bidutungura kubona nabantu baba bakora ibi byo gutuka umukuru w'igihugu w'u Rwanda nabantu baba barwanya u Rwanda bishyira hamwe ari benshi bagakora live ikagira abantu bari watching benshi spécial biyumva kandi murabizi ko ari bibi ariko murabikunda uyu munsi na turi kuvuga cyane cyane ku nzira yivuga butumwa sibyo ibibazo mama Charlene yagize n'indu bivuze ni pasteur kanaka ibibazo tutarana ahubwo ataraje no tutarana tuturanye ntarana muganye ibibazo muvuga butumwa runaka yagize biturutse kuri nde prophète kanaka ibibazo umudamu wa pasteur runaka yagize n'indubizanye ni bishop kanaka ibibazo runaka yahuye nabyo na apotre runaka icyo njya nibaza mama Charlene niba uri umugore ubana n'umugabo ugatanga ibitekerezo bibi umugabo wawe cyangwa se umwashakanye aba ari ku ruhe ruhande reka ngusete icyo kintu ndagitekereza hari umugabo witwaga Ananiya na Safi icyo gihe mu mategeko y'intumwa hari itegeko rivuga ngo buri muntu agenda gurisha ibyo afite baze babisangire hanyuma Ananiya aragenda aragurisha bimwazana duca tuzaniye intumwa utundi aradutsimba barangije baramureba ati Ananiya kuko tubwiza ukuri aya mafaranga nibyo biguzi wagurishije ati do izina ry'Imana kuburyo nta n'umuntu arahira nibishoboka byose nibyo nibyo rwose naya nagurishije intumbi ye ibiguyaho n'umugore akihagera tubwire biriya biguze umugabo we yazanye nta bindi mwapfuritse nibyo koko rwose do nta bihari baramubwira ngo ubwo uhuje inama n'umugabo wawe dore ibirenge bivuye kumuhamba na wabagoyaho abaragiye nange narabitekereje ndavuge se iyo tuvuye kuri YouTube hari abana tuba twasize tibwe ngo aba bana bo ntibaza ubwenge ntibanakubwira bati n'ubwo babona ko mama byagenze gutya byagenze gutya bicatse ko ngo naba bana bacu ibyo dukora barabireba kandi bakanabikritikaho niyo batashyigikiye umugoreje kuri YouTube afite umugabo kuko uwo mugabo nta namubera umujyanama none nk'umugabo agiye kuri YouTube araje avuza amagambo atashyiwe mu rugo umugore nta namugira inama ahubwo usanga yamushyuhirije amazi ndekada buri ariko nawe aba yarumiwe nta makuru ufite hanyuma tujya kumirwa tutabana n'umuntu uwo babana ugira ngo ntaba yarumiwe avuga ati subu noneho nzaciye hehe ngenda kandi ari yari bimutunga biva ariko dore ibintu atari bumbeshya nibyo Nase mama Charlene ka nkubwi. Kuvuga ngo aba bantu batunga na YouTube ubufaranga bahakura. N'ubufaranga butabica ntibona bakize. Mama Charlene reka nkubwi. Umuntu ishobora gutunga ni nkacita. Umuntu yera yose. Hari kurajya kuvuga abantu bahembwa ubuhumbi ijana muri uyu mugi wa Kigali. Urishyuramo inzu ngo cyo. Haki ngo ibihumbi ijana. Nta bantu zise bahabwa ibihumbi 10 kugira ngo avuga akuri Kigali kuri Mama Charlene. Ibihumbi 10. Yego. Ahubwo harahandi bakuru ubufaranga. Musebereze munyumvishirize mu bihumbi 10 muri ture. Noneho niba wenda ari nk'umugore wawe mwagiranye ikibazo cyari umugabo wawe. Umugore akaza akishyura umunyamakuru. Oya baranabwira. Akishyura n'ubicara mu Kigali. Ati umugabo uriya mugabo twatandukanye mugende muvuge ko yanaguraga n'indaya tubana muvuge nibi nibi nibigaragare ko ari ngiye babibatumye sibyo bakabikora kora ko yabohereje 10 yabona bigenza neza comments ziri gusebya umuntu akakunagira hirinde mama Charlene ushaka kumbwira yuko bari abantu bo kuri social media batuvuga badakwiye gukwitwara kuriye yagezewe mu rugo dasanga bamushyuhirije amaso none se wananirwa gushyuhiriza kinubi ntago kubita kinubi harayashyushya nyine nese yabigenza gute none se yakanga kuyashyushya ngo kwera ibyo yavugiye hariya wabona aramutse avuze yamukuramo ingoto umuntu ufata ururimi rwa karwicisha abantu ko buryo nakurangiza ariko buryo yanakurangiza byakunda none se icyo mvuga utekereza yuko umugore wicara kuri YouTube akavuga urwangaruka murenga
atagera mu rugo umugabo we akamubwira ko ari umuntu w'umunyabitekerezo bizima ariko ntacyo ko yamufata kose umugabo iyazanye ibyiza murabisangira ni yararuje ibi murabisangira burya makuba bakumugabo agera no kumugore waruzi ko sari ubufatanya cyaha ni ubufatanya cyaha ejo ndo muvugizi yari barambiye ati ugiye bafata uyu muvugizi wari bugiye bafata uyu wavuze ko nguye amaraso ya Théogène yarambiye ati uyu muntu muhuye akabikuganiriza ko yabikoze ukamwihorera baso ariko arabikubwiye uranabiri kodinze ubikozemo ikiganiro byeretse abantu kindi bigano dukora turabyeditting ari dushobora kuvanamo n'iyo dushobora kurekeramo bya bindi rero biteje ikibazo akenshi ni by'abantu batangiza kugira ngo ugire amatsiko uze gukurikira byose sibyo noneho ibyo birabaye urabisohoye ukoze part 2 kuko abantu babirebye bagukunze ari kuzineza ko ibyo bintu uri gukora urasenye umuryango nyarwanda urabizi ko atari na byiza urabizi ko atari byiza uramara no kubikora igitima cy'kadiho ugira ngo barasinzira bayarya neza baba bakushutse nje ndi bita ngo kuryo bitamamarira ayiwewe uzingura mara gukora inkuru ku mugore wa Theo ubizi neza kuri kumubeshyera ubizi neza uti ibi bintu nkora ni bibi wicara umutima wende ko kuvamo ni wumva ugiye kwisubiraho uhita ureba ubufaranga bwagiyeho ubudorari angahe cyangwa ubuyero agatima kagaruke harana amafaranga barya batamwe amarira ariko sundi kindi twavuza abavuga n'abahabwa intuza ubundi kukiri bitagifata abanyamakuru basohora inkuru zimeze kuri nundi ariko ribu yavuze ko nabo barakurikiranwa bakurikiranwa he hariko ubuse ahantu yagiye yabivuga ngo nanwe yamaraso yatewe ahantu yakoze ibiganiro ndasimpaze hari ahantu ubu bari abanyamakuru ntibari kwidegembya none se sibo bamufashije gusakaza ibyo bintu ariko rigari kindi mugomba kumenya abantu bari kuri YouTube cyangwa bakoreye kuri internet ntabwo bose ari abanyamakuru bakora itangazamakuru nk'umwuga harimo bakora abakora itangazamakuru ryitwa citizen journalism no kuvuga nyine gukora itangazamakuru nk'umuturage none se urugero uri mama Charlene hano muri karitsi utuyemo sibyo habonetse inkuru wenda inzira hiye cyangwa abantu bararwanya urabiri kodinze witonze n'amajwi wayashyizemo n'abaturage babaganirije sibyo ugahita ubishyira kuri Facebook ntabwo utanze amakuru neza uri umunyamakuru hari byangwa umugira by'itangazamakuru bwo narigeza ari nubwo nakeneye kuba we abo bantu rero barushije imbaraga iterambere turimo cyera twumenye ko abanyamakuru ari abakora ku maradiyo ari abakora kuri televiziyo nabo akora mu nyamakuru byandika ariko uyu munsi umuntu ntaba mu muryango w'abanyamakuru azaho bikorera ntazi uko bigenda nta nubwo nakeneye no kumenya iyo bikorerwa sibyo agahita avuga ati nyende umunyamakuru kugura mikorose ni kamera uramutse ufite amafaranga ugira ngo ufite miliyoni na miliyoni bishobora kuvamo bitewe n'ibihumbi 500 byavamo sibyo wagerageje indi mishinga wagerageje ibintu bitandukanye ntibyakunda ukagugenda ukagura kamera n'amamikoro ukatutangiza ikinyamakuru nta hantu cyanditse nta rwego runaka rukuzi ukabikora benshi rero iyo bakurikiranwe usanga batari n'abanyamakuru hanyuma konzi abanyamakuru bafite na n'impamyabumenyi bana n'amakarita yego bari hano kuri YouTube birirwa babikora mbo navuga ko wenda ikibazo giterwa ntabwo giterwa n'ubumenyi buke ntabwo ari ubumenyi buke ntabwo ari ubumenyi buke mu bibitera benshi bavuga inzara ahandi bakaba ko ari kwamamara ubu koko nta bantu basonza kandi bakihangana aho dufite nyine byarabananiye ariko ngiye kukubwira ikindi kuko ujye ugira amahirwe yo kuvugana na nyakubaho umuyobozi wa RIB tibyo uyirira tuganira n'umuvugizi iyo umuvugizi wa RIB uko biri kose ibi bintu biri mu nshingano ze uri kumva ni no mpamvu yaho by'abakirisitu byo ibya bene wacu n'ukuri nuzarokoka ipingu rya polisi iry'Imana ntabwo azarirokoka kuko buriya burana bene wacu baba babizi bo ngenda bo mbaha n'inama cyane kubona bahagurukiye none nk'abaha inama zeruye ntiteranya abambo na gute ibyo nabishyize ku ruhande bo rwose uzarokoka RIB akarokoka polisi
ntago azaroko kumubabaro cyangwa umujinya w'Imana. Kuko ibi bintu mureba muti noneho iwanyu mu basenga byagenze gute, ugasanga kandi koko mu muri abo bita abakozi b'Imana niho akavuyo niho izi rwaserera zose zirimo zirava, ntago buryo Imana iri kubirebera iri mu ijuru, ntago igi birebera. Kuko buryo Imana igibasha kureba ikareba ukuntu abantu ibintu bigira ikabitegereza ikabitegereza cyane, rero iyo bitiriwe Imana irabakurikirana. Ariko mbere yuko Imana iza, nanjye ndashaka kuzayihagararira mu kimbo n'abandi bashobora kumfasha, hari ibintu dukwiye gukumira kuko niki Imana yaduhereye iyitere. Ibintu bibi nibiveho, ibintu bizatuma abantu bicana, ibintu bizatuma abantu batangira kurogana mu minsi mike ribu nitabifatira umwanzuro, ukumva ngo runaka yishe runaka, kandi ibi bintu byo kugenza icyaha bakirekeye ribu. Umuntu ukabona afashe kamera ngo namenye ko wa muntu uza wa muhanuzi afite abagore babiri, ugiye kumushyirira hanze amakuru yuko atunze abagore babiri. Kandi buryo umuhanuzi utunze abagore babiri cyangwa batatu, rano kukuniga yana kuniga, kuko burya nta n'Imana ibikimurima hanini cyangwa saba yarabitewe n'intege nke cyangwa n'amateka yagiye anyuramo. Bishaka kuvuga ngo ibi bintu bigomba guhagurukirwa n'umuntu ufite ubumuntu uwari we wese. Kandi nibihaguruka ibi bisazi bamwe ngo bafite ibisazi bizahita bishira. None se reka nkubaze mama Charles, kubera iki abapasiteri bakomeye hano mu Rwanda ibi bintu ntacyo babikoraho kandi babibona neza nicyo kintera byangiza amazina yabo? Uzi impamvu banga kubikora? Hano hari abantu wabonye ntibubaha, ntago bubaha, ntibagira uburere, ntibagira ikinyabupfura, kandi abantu banga guseba. Mubwira ntuke nkuko yatutse mama Charlene, anyandagaze nkuko yandagaje mama Charlene, ndarengana do bose nuko baba bameze. Ahubwo baragenda bakajya kubagaya, bakabagayira mu masaro yabo bahaza imvange, bakabagayira mu bubaraho bari kunywera, bakabagaya bakanabatuka bari gusinzirira mu ndege. Ariko nta muntu waza hano kuri kamera ngo avuge ati ibi bikorwa ni bibi. Kandi namenye impamvu, namenye impamvu, impamvu batabavuga ngo babagaye bati ibi bintu muri gukora si byiza, nuko iyo uvuze amakosa y'umwe bafite itsinda bahita bishyira hamwe, umwe akagutuka mu Cyongereza, undi akagutuka mu Giswahili, undi akagutuka mu Kinyarwanda, undi akagutuka mu Kilatini, akagutuka ku babyeyi bawe, akagutuka ku muryango wawe, n'umusatsi wawe akawutuka n'urwara. Hanyuma rero ba banyantege banjye buvuga ibaze nyine bosi bamututse kamem. Nibyo se? Nibyo, ntago ari byo. Hari abapotre hano mu Rwanda bakomeye. Kuki baceceka nyine? Bafite amafaranga menshi. Ngo twakiteza bariya ubwo sesha, ahubwo bamariye ikimana. Barabwiriza ibiki sa? Bamariye iki societe? Buriya buriya Imana yo. Niba umuntu ufite mikoro cyangwa wenda Yesu tuvuga cyangwa Yezu, harimo abatamwemera ariko babanyarwanda. Badakora n'ibikorwa bibi pe. Kurugero nk'abayisilamu. Yego. Cyane abandi bane bafite imyumvire ya imyemerere yabo. Ariko badakorera ibikorwa bibi sosiyete. Yes. Ariko n'ubu aba noneho bemerwa Yesu cyangwa bitirirwa Imana. Ibyo bintu nibyo bimbabaza. Sibyo. Ni gute pasiteri runaka ushumbye itorero afite abantu benshi, ahubwo avuga ngo abantu bagira n'amatore, uwo muntu yaturutsemo kuki uwo mushumba we niba ari umushumba adashobora kubihagurukira? Wasanga bafite, wasanga bameze nka we nk'ishure eshatu. Akavuga ati wowe pastor kanaka wagiye kuri YouTube uvuga ibintu by'imibonano mpuzabitsina kandi uri pasiteri, nta bibiliya niba wayibagiwe muri telefone ntibamo, uri apotre runaka ushumbye itorero rikomeye mu Rwanda, abakirisitu bawe umwe mu bavuga butumwa wenda kwimika ari gutukana na mugenzi we, ari kumukanga avuga ko afite ngo video ye yambaye ubusa ngo amajwi ngo arahari, sibyo? Wowe mushumba uyoboye itorero, itorero urariyoboye cyangwa rirakuyoboye, ni ukwanga kwitera? Isunduza ari abashumba bayoboye iki? Noneze reka nkubwire mama Charlene, erega hari abashumba b'ihene hakaba n'abashumba b'intama. Mama Charlene, ni ukwanga kwiteranya.
aravuga ati uyu mushumba ko ajya yigisha iwanje abantu bakamureba nindamuka ninjiye mu bye ntazagaruke oya oya nta uhari azinkureka ikiganiro gi oya nta muntu uhari wajya kubabazwa ngo ntazagaruka kose oya ndese reba pastor runaka ngo hafi yo kurwana ngo na jihad bapfa mamarishe mamasharire aha hose ngo byagenze gute mbisohotse none aho bunona bunona jihad byagenze gute se ko mukunda umbetse uze umutse Pasteur ukomeye ushumbye itorero ariko ugukomeye Yesu ndi gukomera ubumbwiye nokuhewe ako maba bakomeye nizo kuba mwarabahaye uruhimbi ariko ubwo ako umuntu ubaje kubamuhaye uruhimbi nkabangabubona kandi umwaka ndagira muri ADPR kandi uzabaza amakuru y'aba bantu nkubwije ukuri aba bantu bose ubona hano n'ukuri ntibagira amatorero ni babandi bavuga ko ari abadepere kwace nara Yesu ntago y'imyandi ba muri ADPR hari no mpamvu itorero ryanyu rikunda gutukwa reka ngubwire aba bantu bose ubona muri ADPR barabirukanye barabaciye kubera imyitwarire rererere hanyuma waza kuba umuntu uvuga ibintu nk'ibi muri ADPR do baragucunga bakagucunga n'impamvu ubona batarashyira inyuma nuko babona ntaza kwiyandarika ngo nje nze gusara babona mvuga ntago muri aba bantu bose ubona barabirukanye baba batenze bari inyuma y'itorero kandi ko ADPR nayo ariko ADPR ko mu yifuza ibyizi kanifuriza ibyiza abarokoreba aze hari igihe bafashe imyanzuro batabana bose bo kuri YouTube tuzabatenga hanyuma ngo aba baba muri ADPR ntibayibamo bari abantu bose ubona barabirukanye kandi babirukaniye iki babirukaniye iyo mico n'izo ngeso abarimo n'ibintu byo kugumura abakirisuta ariko nabo nyine birimo aba bose uzabona barabirukanye ntago bayisengeramo abandi nabo simpe no kuba muri ADPR nta namatorero bagira nta namashumba burya bagira abitwa ko bafite abashumba bafite abashumba bafite mu bwonko no mu bwenge nkahabo n'ese ugira ngo kubameze ntibafite nabandi bameze nkabo abwo byoroshye ariko buri wese abifite uruhare oyo uruhare turarufite uruhare buriya ntitukaje mu bintu ngo none se ngo ko muri Amerika babikora ngo none se ngo iburayi ngo ko ariko bigenda ntago ari byo ntago bikwiye kureberwa umuntu wese ufite ubumuntu cyangwa ufite imbabazi cyangwa buriya mu bintu byatumye mpaguruka nkafata no mwanzuro ibintu bya Asia nibyo umuntu wundi wundi ntavuze wenda si impamvu muvuze hano nuko nta kibazo ni shuti yacu narebye ibintu bakorewe n'abantu bitwa ngo nabakoze ibimana ndavuga niho ya ibi bintu sinkwe gukomeza kurebera reka nyahe ibyo wenda ni ntanga inama cyangwa ngacyaha nkagira gute bakumva Imana ishimwe ariko niba tanumva hari umugani numvise ngo uwanze kumvira se na nyina ntago yumviye Nigeria nibyo ingingo twaganaga uyu munsi bantu mubarizwa mu nsengero bantu mwatwawe cyane n'imyemerere mukomeze gushishoza umuntu reba ngo pastor kanaka ngo avura inyatsi ngo ibintu kwigisha ngo arahingura ahita ubona umugore ngo imyaka ngo yose ngo arufite ngo yo gukundwa ngo nabagabo ngo biraba ibi bintu mu byitondere ariko cita nta guce mwije niba koko biramusaba gusenga wowe ukabudasenga ahubwo wowe tangira gusenga w'umwihorere isengere akundi cita ni gute umuntu akubwira ngo araguha imbaraga zigukuraho inyatsi kandi afite bashiki be bagumiwe ariko se ni gute umuntu koko ibi bintu akubwira ibyo ngibyo nawe urugo rwa akubwira ko afite umuti wa divorce kandi nawe yaramunaniye ni gute akubwira ngo afite umuti ari gusengera ubona imodoka kandi nawe atega moto izo mbaraga zo kugusengera ukabona imodoka akakubwira ngo muzanagabana
yabanze akazishyiraho nawe akabona iyo agendamo ariko baravuga ngo abicisha bugufi iyo myanda ntago ari yobabeshye ibyo ni makabihuze na bibiliya ntaho beto bihuza akavuga ko niba ukeneye inzira nyine igana imana ahubwo niwe ugukunda kumbira ko ngo harya ngo inzira igana mu ijuru ariko nujya akunda kumbwira inzira igana mu ijuru irafunganye irafunganye niyo mpamvu abayijya ari bakeye kandi ntiwayinjiramo ucigatiye ibintu byinshi bigusaba kubuvu umeze gutya kugira ngo useseremo nta bintu nyine uwo muhanuzi udafite inzu udafite icyo cyangwa umwe cy'ubutaka cyangwa se uwo muhanuzi utazi ngo ari kukubwira ukuntu ari bugusengera umuhanuzi utazi aho ambasade ya Canada iba kuko we akubwira ko ambasade ya Canada ngo ihari kandi mu Rwanda umva se mu Rwanda nta ambasade ya Canada ihari iba muri Tanzania mu Rwanda nta ambasade ya Canada ihaba nyine ambasade like ambasade icyicaro nyine cya Canada mu Rwanda akakubwira uburyo ugiye Canada uburyo ibintu bihindutse uburyo abikora uburyo byose azabikora narunaka ninjye wamusengeye narunaka abahanuzi babana bahagurukiye kuko ubu nanjye nabahagurukiye mfite ibintu ntari bubashe wenda gushyira hanze njyewe nzatanga ubujyanama rwose ribu nihagurukira abahanuzi naho ubundi baraje babereke nk'uko bahagurukiye abantu babajura bo kuri MTN n'ababatekamutwe nibahagurukira abahanuzi ntamana yabatumye barabeshye umuntu yampamagaye yampaye message ambwira ukuntu yataye urugo rwe kubera abahanuzi kandi urumvise tekinike bakoresheje kandi urebye usanga uwo muhanuzi kuri YouTube arahirirwa urumva umuntu ugenda agasenya umugore n'umugabo akabatandukanya ngo Imana yavuze umugore akajyukwe n'umugabo akajyukwe urumva ni ibintu bikomeye ibintu biriho ni ibintu bikomeye ariko mubagira uruhare kugira ngo ibyo bintu bibe harimo abantu bemera ubuhanuzi nabo akore kanze nkubwire hari ikintu wavuze ngo kwihesha iby'umuntu hakoreshejwe ikiharyo uburiganya kuki seri bibihanira n'uburiganya nyine mu bwonko bw'abantu barahazi gusa hari ibiba ntibimenyekane nk'urugero niba umuhanuzi agutekeye umutwe ushobora kutabivuga kugira ngo abantu bataguseka ndetse ntabwo uzi abantu bigisha ibi bintu bitwa ngo ni abantu bigisha ngo imiti ngo yo gutera akabariro ngo ibintu byo kugira gute abadiyasipora ejo batangaga ubuhamya muri za komantere ati ngewe tuwo muntu tuziribu yafashe ati ngewe yandiye miliyoni eshanu ndi gushaka umuti wo kugira ngo nk'umugore ngo bya bindi gine ribu ifite akazi ahubwo yongera abakozi ubundi gakore neza kandi kumira icyaha niko bimeze kabisa gusa dukwiriye gushyira hamwe tukabirwanya ntabwo icyo twifuza ari uko abantu bose bakora nabi bakwiriye kugenda mu magereza bagafungwa ahubwo dukeneye gusenyera umugozi umwe niba uri umuvugabutumwa ibyo ukora nibura bikaba bifitiye umumaro sosiyete aho kugira ngo abavugabutumwa cyangwa se abakora umurimo w'Imana mwese muvumirwe kugahera gusa nkashyira point d'interrogation ku bantu mushumbye amatorero ku bantu muzi ko mufite amazina akomeye mu Rwanda namwe muvugwa bahudututi hubwo abo batukana mukabyihanganira namwe mukabaha bakigisha sibyo gero barimo gushyira imbere amafaranga n'ibindi byose kurusha uwo murimo w'Imana cyaze kubaka umuryango nyarwanda numva aricyo navuga mama Charlene nawe urasoza ugira icyo tubwira icyo utekereza cyavamo umwanzuro uhereye ku byo tubona kandi biba bigaragaza ahazaza buriya rero maze iminsi mbireba cyane nanjye fata umwanzuro ku ruhande rwanjye ko ngomba gukomeza gutanga umusada nk'uko n'ubundi njya mbikora umwanzuro nafashe n'uwo kudakomeza kurebera kuko nagiriwe amahirwe n'ubuntu bwo kuba mfite abantu bantega amatwi kandi bakanyumva ari benshi ntago nzakomeza kwigisha abantu guteka byonyine ngo ijambo ry'Imana ariko gucyaha kwereka abantu ibi bintu sibyo ubu buryo mubikoramo ntago ari bwo ubu buryo sibwo mbese gusenya ibintu byose byo kwica ubuzima bw'abantu cyangwa ubugingo bw'abantu no kwangisha abantu Imana iyo ni imyanzuro nafashe vuba kandi ndimo neza ntitaye ku bitutsi cyangwa n'ikindi cyose gishobora guhaguruka mu ruhande rwanjye ikindi navuga kandi nkongera nkagisubiramo ni ukubwira inzego z'umutekano ngo birirwa batubwira ngo ni abantu ngo bajye bakumira ibyaha bitaraba hanyuma nabo nibabikumire bitaraba cyane ko bari kubirebesha amaso
iyo haje ikintu runaka kiri buhungabanye umutekano w'abaturage habaho ikintu cy'ubukangurambaga kugira ngo abaturage birinde mwirinde abatubuzi mwirinde bimeze gutya mushaka inzitiramubu mukoreshe pridas prisi mwirinde sida mujye kwivuza amaso hakabaho ubukangurambaga mu gihugu kugira ngo umuturage akomeze amere neza nabo rero nk'abantu badukurikirana bagahora bareba ibintu biri kubera kuri izi mbuga nkoranyambaga nkuko wenda inzego z'umutekano ni abantu bareberera abaturage kandi bakarebera mu mpande zose kuko ntaho bahejwe ahantu hose binjira nabo nkuko bajya bareba ibiri hano nimba njyewe cyangwa n'abandi bashobora kureba bati ibi bintu bizavamo ingaruka mu myaka iri imbere hari igihe bashobora gukorera ibintu bibi cyangwa kuvuga abantu batari twebwe rwose turi abakozi b'Imana usibye ko kuba umukozi w'Imana ntibivuze ko umuntu atanaregana byo mujye mubimenya bakareba ibi bintu biri umusaruro uzavamo bareba umusaruro w'uko gutukana umusaruro w'uko guhanganira hano umusaruro wo kujya kumena amabanga umusaruro wo gutukana umusaruro w'ibyo babona barebe nabo bakorana riza avuge ngo mu myaka iri imbere izi mbuga nkoranyambaga zizabyara iyihe nyungu bizabyara ibihe icye gihombo babitekerezeho hanyuma ikindi bakwiye gukora nuguhana abantu kandi guhana bikaba kimwe mu bintu bigomba gukumira ibyaha bikomeye biri mu minsi iri imbere ikindi nabwira abantu bakora ibiganiro ku bandi bigize abasesenguzi bafite ubusesenguzi bw'ubugome bafite ubusesenguzi bw'ubwicanyi bafite ubusesenguzi bw'iyicarubozo ubusesenguzi bwica abantu n'agashinyaguro bakabica urupfu rubi ndashaka kubikubwira nimba uri umuntu w'umubyeyi ujya kuri kamera ngo urimo gusesengura abantu kabavuga amagambo mabi ujye usesengura uvuga ngo mbese ibi ngibi ari njye bivuga bavuze na mera gute mu mutima nimba ibi bintu ndi kuvuga ari mukuru wanjye ndi kuvuga ari murumuna wanjye byagenda gute hanyuma namwe mwese mukora ibiganiro ujye ureba ibintu ntukarebe inyungu zo gushyira muri izo nda kuko abantu inda abantu bafite inda nk'ubu bagenda bakora ibintu by'ubugome kugira ngo barye buzuze mbona bitakiri n'inda mbona inda zarabaye imyobo n'ubundi ntago mwobo ujya wuzura ushyiramo ntago uteze kuzura nta na rimwe rero umuntu azakomezwa no gukiranirwa rwose gukora ibintu byiza bifitiye abantu umumaro urunguka kandi ugatera imbere ntago rero uzashyira mu kaga abantu ubona bamwe nawe uzashyira mu kaga ubuzima bwawe n'abagukomokaho kuko ibyo ukora n'ubundi bizaza ingaruka hanyuma nkabwira n'abayobozi b'amatorero cyangwa n'abandi bafite ijambo hano bafite ibitangazamakuru buri wese ajya bijisho rya mugenzi we dufatikanye dukumire ibintu bitari byiza ibintu bitagenda neza tubikumire duhagarare mu kimbo cy'Uwiteka dukorera Imana umurimo Imana rero nibaho umugisha. Cheetah Magic.